urugendo rugana mu gihugu cya Libya ni umukino muri ijoro rya kabiri wa CAF Confederation Cup Rayon Sports igiye gukina n'ikipe ya RR Benghazi umunsi ngize no kugenda wagese wavuga ko urugendo mugiye gutangira muri twitegwe gute twiteguye neza kuko cyangombwa ni no gutangira murabona ko ekipe yose aba tuzajyana bose bahageze harimo barinjira kugira ngo tugiye muri control bityo tugutangira urugendo byose rero byari biteguye neza turizera ko tuzagira urugendo rwiza aho tuzaba tugenda mu ndege turizera kugera yo ku gihe icyo navuga ni iki kitujyanye cya mbere gikomeye tugiye ku rugamba si urugamba rwa Rayon Sports gusa ni urugamba rw'aba sportif bose ni urugamba rw'igihugu kuko gutsinda uyu mukino bifite icyo bivuga hazaba ruturi zakinirwa ino byaduha amahirwe menshi yo kuba twakoramo ikipe tukajya mu matsinda urumva rero ko ari urugamba igiye ku rugamba ntabwo ugiye mu isoko twariteguye abakinnyi bariteguye abatoza bariteguye ubuyobozi buriteguye umukinnyi utashoboye kuza ni Yusef nk'uko mwabyumvise kuko yaravunitse igihe twakinaga na Kiyovu ariko bamusimbuje Mugisha François ku buryo n'abagiye gukinira intamba mu rugamba ikipe nationale y'i Burundi bari muri Cameroon bazadusangayo byose birateguye ubwo ni Emmanuel na Majariwa so ikipe iruzuye turiteguye wisigaye ni urugamba ruzaba kuwa gatanu match zaba kuwa gatanu saa mbiri z'ijoro tuzakora ibishoboka byose kugira ngo tuhakure intsinzi kugira ngo match izakurikiraho izatworohere mu rugendo rwo kwerimina iyi ekipe tugiye gukina nicyo nababwira hanyuma president hari abibaje wenda kuba giye muri ino staff ndetse n'abakinnyi muri rusange ntabwo twabonyemo Dr. Mugemana Charire abantu bagiye bavuga speaker cyane zitandukanye kuri koti yanyu nk'ubu bivuga Rayon Sports ku kimwe mu baganga asigaye amwe mu baganga yasigaye kuko ariko muremera ko hagiye undi hagiye undi hagiye ukiri muto hagiye kuko ari ubushobozi nubwo bwatumye dutwara abantu bake birumvikana ariko uwo twatwaye ni ukenewe cyane kuko dukeneye cyane ugorora imitsi ugana n'imvune iyo biza gushoboka twari kubatwara bose ariko twatwaye uwo nguwo kuko niwe twari dukeneye cyane nta kibazo kindi kirimo ni ukubera ko ubushobozi bwabaye buke tugatwara umwe ubuyobozi rero bwahisemo uwo nguwo nta kindi kibazo gihari hanyuma perezida message mwaha abakunzi ba Rayon Sports bagiye gusigara hano i Kigali biteguye umukino kwa gatanu ni iyihe message ni ukudushyigikira kuba baturi inyuma n'abasenga bakadusengera abandi bakadushyigikira nk'uko bisanzwe sinzi niba hari aho bazashobora kureba ku mateleviziyo haramutse hahari bazahaba ari benshi bazakomeze kutuhereza message zitwankuraja ziduha imbaraga ahasigaye tuzagaruka batwakire uko bizaba byagenze kose nicyo nababwira ariko tube turi hamwe twese nk'abakunzi ba Rayon Sports nubwo tuzaba turi kumwe ku kibuga ariko ndanabizeza ko hari abandi bazava muri Cameroon bazava n'ahandi bazaza ku kibuga kugira ngo badushyigikire tube turi kumwe rero basigare badufatira iry'iburyo nk'uko bivuga mu Kinyarwanda. Murakoze mugenzi.